Ikaze mu kiganiro Cafe Sport. Cafe Sport kuri uyu munsi tugiye kwibanda ku ingengabihe ya shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda umwaka wa 2021. Ni shampiyona igiye gutangira cyangwa se ishobora gutangira mu buryo budasanzwe. Turaza kureba by'umwihariko ko imikino kimwe n'izindi sector z'ubuzima zahuye n'ibibazo bya coronavirus cyangwa se COVID-19. By'umwihariko shampiyona twasoje cyangwa se ya 2019-2020 ni shampiyona itarageze ku musozo kubera icyo kibazo cya coronavirus. Turaza kurebera hamwe nanone iyi coronavirus yagize ingaruka ku kigero kingana gute ku mupira w'amaguru mu Rwanda, abayoboye umupira ndetse n'abanyamuryango muri rusange, ingaruka z'iyi coronavirus zabageze hehe. Muri kino kiganiro none turaza kureba, turi kuvuga gusubukura imikino cyangwa se shampiyona y'ikiciro cya mbere ndetse mu bagore ndetse no mu zindi kategori harimo n'abana. Ese inzego z'ubuzima ari nazo zitanga icyerekezo mu by'ukuri mu bintu byose dukora mu gusubukura imirimo itandukanye, protokole zose zikenerwa, inzego z'ubuzima zagiye zifashishwa cyane n'izindi nzego kugira ngo ibintu bisubukurwe cyangwa se bishyirwe ku murongo. Inzego z'ubuzima ziraza rero kutuganiriza zitubwire niki gishoboka gukorwa cyangwa se ubufatanye buraza kugenda gute kugira ngo imikino igaruke, by'umwihariko football kuko ariyo turi kuvuga cyangwa se ruhago. Muri studio rero ndi kumwe n'umunyamabanga mukuru wa Ferwafa, akaba ari Regis François Karangwa. Ikaze Regis. Murakoze cyane. Iminsi yari myinshi. Yego. Turi kumwe kandi n'umunyamategeko wa Ferwafa. Uyu munsi mwisi umunyamategeko cyane bihagazeho cyane ko akenshi iyo mutumiye aba yambaye izindi casquette, ariko uyu munsi turi kumwe na Jules Karangwa nk'umunyamategeko wa Ferwafa. Ikaze Jules. Murakoze cyane Edi. Mu kanya gato rero turaba turi kumwe kandi n'umutumirwa wa gatatu, nta wundi n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima, akaba ari RBC, akaba ari Dr Sabin Nsanzimana, uza kudufasha cyangwa se kutwunganira ku bijyanye by'umwihariko n'ingengo ijyanye n'ubuzima, by'umwihariko icyorezo cya coronavirus gishobora kugira cyangwa se gifite aho gihuriye n'imikino cyangwa se n'ubuzima bwose muri kino gihe. Ariko mbere yuko twinjira ku ngengabihe y'umwaka wa 2020-2021, twasoje shampiyona iherutse ya 2019-2020 mu buryo umuntu yakwita mu ndimi z'amahanga mu buryo buri catastrophique. Ni nk'imodoka yafashe feri mu by'ukuri bidateganyijwe, kandi ufashe feri bidateganyijwe ibyo ari byo byose habaho casualties cyangwa se habaho ingaruka mu by'ukuri. SG wavuga ko mu by'ukuri ibintu bitagenze neza ntiyababeshye. Nibyo, nk'uko twese tubizi icyorezo cya COVID-19 cyagize ingaruka ku buzima bw'igihugu muri rusange, yaba ari mu gihugu cyacu, yaba ari ku rwego mpuzamahanga, yaba ari mu buryo mu ngeri zitandukanye z'ubuzima tubamo twese. Ntabwo rero n'umupira wasigaye inyuma, ari naho hajemo ibijyanye no gufata imyanzuro yo gusoza amarushanwa mu buryo nakwita imburagihe, kubera ko ubundi amarushanwa iyo yabaye biba byiza kwaba mu buryo yateguwemo akanasorezwa igihe cyari cyaragenwe, ariko bijyanye n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 amarushanwa yateguwe na Ferwafa mu buryo butandukanye, yaba ari mu bagore n'abagabo mu byiciro byombi, icyiciro cya mbere, icya kabiri, yewe n'amarushanwa y'abakiri bato mu bahungu n'abakobwa yagombaga gutangira mu mpera z'ukwezi kwa gatatu atarabashije kuba. Byose ntabwo byagenze nk'uko mu kubitegura byari biteganyijwe, ariko nanone hafashwe imyanzuro. Birumvikana neza ko nk'uko mwari mubaye nk'ababigarukaho, hariho imyanzuro ifatwa mu buryo budasanzwe bitewe n'uko n'ibihe murimo ari ibihe biba bidasanzwe. COVID ni icyorezo cyaje kidasanzwe, ibihe twari turimo ni ibihe bidasanzwe, n'imyanzuro yafashwe nayo mu buryo budasanzwe. Ariko icyo twishimira muri Ferwafa, mu buyobozi bwa Ferwafa, nuko imyanzuro yafashwe yisunze amategeko. Yisunze amategeko kuwa 22 Gicurasi
komite nyobozi yarateranye ifata imyanzuro ijyanye n'amarushanwa yateguwe na Ferwafa mu ngeri zitandukanye, mu byiciro bitandukanye by'abakina umupira w'amaguru mu Rwanda, ariko hagendewe ku mategeko shingiro ya Ferwafa, hagendera ku mategeko ngengamikorere ya Ferwafa, bityo hafatwa imyanzuro nubwo nyine itari kunogera bose bitewe n'ibyo navuze, ariko umwaka w'imikino wa 2019-2020 ntitwabura no kwishimira uburyo muri rusange wari watangiye, uburyo wari urimo kugenda, umupira warakinwaga, hari harimo guhiganwa mu kibuga ku buryo umupira ukinwa abaje kureba bakawishimira. Tuvuze nko mu cyiciro cya mbere, amakipe yari ahagana inyuma yari yegeranye, yari ari hagati yegeranye, n'imbere byari bitarasobanuka mu buryo bufatika, bivuze ko ni bimwe mu bigaragaza ubwiza bwaranze shampiyona. Hanyuma kandi rero tukanishimira ko abakinnyi, abanyamuryango bacu muri rusange, kimwe n'abandi banyarwanda babaye abafatanyabikorwa beza mu kurwanya no kubahiriza amabwiriza yo gukomeza gukumira iki cyorezo cya COVID-19. Tunashimira nyine ubuyobozi bukuru bw'igihugu n'inzego za leta muri rusange, imyanzuro yagiye ifatwa, kuba tubanza kugira ubuzima bwiza, ni nabyo bizadufasha no kwinjira mu mwaka w'imikino wundi tugiye kuvugaho mu mwanya uri imbere. Ibyo ari byo byose, hari ikintu kimwe ntemeranywaho nawe, kuko twari dufite ikipe imwe yanatwaye igikombe idatsinzwe, aho ni nkaho champion we twari twatangiye no kumubona, wenda umunsi ni wari usigaye, wenda na gakomenti kanjye nshyizemo, ariko n'ubundi mu mibare ho byari bigishoboka ko igikombe cyari kitarabona nyiracyo. Jules, ibyo ari byo byose ndabyibuka kuri journée ya 23 ni journée by'umwihariko ngewe nayirebeye Butare, match ya Bugesera na Mukura, byari kuwa gatandatu. Ku cyumweru hagomba kuba hari indi mikino iteganyijwe, ariko deja uwo munsi ntabwo abantu bari bemerewe kwinjira muri stade. Ndabyibuka ko kugira ngo naninjire byasabye izindi mbaraga pe kugira ngo ninjire muri stade. Turinjira abantu ntibari bahari, mu by'ukuri byari ibimenyetso ko hari ikintu kigiye kuba, ku buryo no gusubika, ndakeka ko weekend yakurikiye aribwo na gahunda Guma mu Rugo yahise itangira. Ariko Jules, bikimara kuba abantu bahise bagwa mu kantu mu buzima bwose, ariko aba sportif banyurwa no kumenya resultat z'ahantu. I Burayi byahise bitangira, tukumva mu Bubiligi bo bahise barangiza, mu Bufaransa bo ntibahise batinda, nabo bati birarangiye. Ako kanya nubwo abantu bari muri gahunda Guma mu Rugo, pression yayisiza ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Ferwafa, by'umwihariko harafatwa ikihe cyemezo gishingiye ku yahe mategeko. Sinzi muri ako kanya, wenda ni ibintu byahise, ariko nagira ngo udufashe hamwe wenda n'abayobozi bawe, icyo gihe deba yari imeze ite? Kuvuga ngo amategeko mugiye mu bitabo, ibihe bidasanzwe bikeneye imyanzuro idasanzwe, byari bimeze bite? Sinabyita deba, ni ukungurana ibitekerezo. Ukuntu umupira w'amaguru buriya wubatse, ukuntu ucungwa, ukuntu ibyemezo bifatwa, byose bifite umwihariko ugereranyije no mu zindi nzego zisanzwe z'ubuzima, kuko ni ibintu bikorwa habanje kungurana ibitekerezo. N'ayo mategeko turimo turavuga twagomba gushakiramo ibisubizo, burya baho tugira igihe cyo kwiyemeza, tugira igihe cyo kuyakurikiza, habanje kubaho consultation process, abantu bakicara bakavuga bati ibi nibyo twiyemeje, ibi biremewe, ibi ntibyemewe, iyo bigenze gutya dufata imyanzuro iyi, biba byaturutse mu bantu. So niyo mpamvu rero byaragarutsweho cyane, ngira ngo mu buryo buhagije. Mu mategeko yarahari, ntabwo harimo ingingo zihariye zivuga zidufasha guhita tubona igisubizo mu byari bimaze kuba. Ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda gusa, icyo nicyo kintu nkunda kubwira abantu ko n'ahandi ku isi hafi 98% by'ibindi bihugu nabo bisanze muri situation nk'iyi ngiyi, mu mategeko yaho batarateganyije uburyo ki
amarushanwa bashobora kuyarangiza mu gihe habayeho impamvu nk'iyi ngiyi itunguranye cyangwa se force majeure. Ariko nyine nk'uko natangiye mbivuga, amategeko ashyirwaho n'abantu kandi ni nabo banayakurikiza. Niyo mpamvu habayeho ibiganiro n'inzego zose zinyuranye za federation, nyunguranabitekerezo, kugira ngo ubuyobozi bwari basobanurire mu buryo buhagije. Bo mu cyiciro cya mbere mu bagabo barakoranye inama na komite executive na perezida ndetse na vice perezida ba federation. Mu cyiciro cya kabiri mu cyiciro cy'abagore, muri za association zigize federation, inzego zose zigize federation zabaye consulté, niko navuga, cyangwa se zahawe umwanya wo gutanga ibitekerezo by'ukuntu abantu bashobora kugira gute kwivana muri iki kibazo. Niyo mpamvu rero ngira ngo komite nyobozi yari ifite ububasha bwo kuba yagenda ikicara igafata icyemezo kuko irabifite. Ariko nk'uko natangiye mbivuga, football ni ubufatanye, football ni ukungurana ibitekerezo, football ni consultation. Ngira ngo niwo mwihariko wayo cyane cyane no muri siporo. Niyo mpamvu komite nyobozi icyo gihe bikimara kuba, nyacyekeza ni mu mpera z'ukwezi kwa kane, mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu, nibwo hatangiye ibiganiro n'abafatanyabikorwa, abanyamuryango ndetse n'indi miryango igize n'izindi nzego zigize federation. Byahise biha rero umwanya mwiza, urubuga rwiza komite nyobozi gukoresha bwa bubasha bwayo bwo gufata imyanzuro imaze kumva ibyaturutse mu bafatanyabikorwa n'abagenerwabikorwa. Ngira ngo ni geste nziza cyane itaranabayeho ahandi hantu henshi. Wasanga komite nyobozi zahitaga ziterana, ndavuga mu bindi bihugu abantu barakurikirana, zahitaga ziterana zigafata imyanzuro. Ariko ngira ngo ni umwihariko twe twagize wo gukonsulta inzego, amakipe, abantu, hanyuma bafata imyanzuro. SG habayeho consultation, birumvikana, kugira ngo icyemezo cyiza kibe kinogeye bose, nubwo ntibyashoboka kuko niba hagomba gufatwa icyemezo cyo kumanura umuntu, birumvikana cyane cyane ko ari naho habayeho deba cyane ku bijyanye na relegation. Ariko ibyo ari byo byose habayeho challenge ikomeye y'icyuho mu mategeko yacu y'umupira. Ndakeka ko yabaye na sinyale nziza kuri mwe kuvuga ngo tujye kure y'inyandiko dufite, tujye kure, tujye gutekereza ibindi, n'amasenariyo yari impossible. Muri rusange Jira yamaze kubivugaho, ntabwo covid yateje navuga ingaruka nyinshi zitandukanye, zinarimo kuba hari ibintu byinshi byagiye biza muri rusange bitarateganyijwe. Ariko covid nyuma yayo tugomba kugira ibyo tunoza mu mategeko, kimwe nuko n'ubundi amategeko ntabwo aza ngo abe ari aho ahoraho, agenda ahinduka bijyanye n'ibihe, bijyanye n'amasomo mugenda mwiga, bijyanye n'uburyo mwifuza kunoza. N'ubundi muri Ferwafa, Jira arabizi, twari twatangiye process yo kunoza no kuvugurura no gushyiraho andi mategeko adahari, cyane cyane arebana n'amarushanwa, arebana no kurinda ubuzima bw'abakinnyi, uburenganzira bw'abakinnyi, by'umwihariko abakiri bato. Buriya turaza kubigarukaho. Covid rero n'ubundi yaje tuzi ko hari ibigomba kunoga mu mategeko, kandi n'ubundi ahanini icyo mbivugiye, mwebwe hari ibyo mwakoraga wenda mutakomunikaga kubera ko produit fini cyangwa se igihe cyari kitaragera. Ariko ahanini twabonye Ferwafa usibye n'icyo gihe no kugeza ubu ngubu igenda irangwa no gukemura amakimbirane, donc cas d'urgence y'amakimbirane aba hari, ugashaka ibintu bishya ukabibura kuko ukumva nk'aho abantu bahugiye mu gukemura. Ni umwihariko wa Ferwafa, ahubwo ngira ngo simvuze ko ari umwihariko wa Ferwafa, ariko kuko ariyo turi kuvuga ubu ngubu. Ubwo ndashaka kuvuga kuri challenge zanyu, kuko urumva buri mwaka, buri kwezi ntiwaburaga ikintu gishya cyiza, ukumva abantu inkuru ihari niyo gukemura ikibazo, si yo kuzana ibintu bishya cyangwa se amategeko mashya. Abantu wenda nkavuga ngo ni gute mujera izo situation hagati yo gukora amategeko, kuyategura no gukemura ibibazo biza byisukiranye. Ngenda bibona mu bundi buryo. Hari igihe ahubwo hari inkuru zimenyekana kurusha izindi. Ariko iyo ugereranyije ukareba
ibyo nakwita ibirego cyangwa amakimbirane aba yavutse agera muri Ferwafa agakemurwa n'inzego zifitiye ububasha za Ferwafa, twishimira ko zose zihari kandi zikora mu bwigenge bwazo, ukanagereranya abakinnyi dufite, abatoza, umubare w'abanyamuryango, ibikorwa biba bijyanye no gukemura amakimbirane, ijanisha ryabyo ntabwo ari rinini cyane ugereranyije n'ibindi biba byakozwe, ahubwo nyine sinzi impamvu bimeze nk'ibyo ngibyo ari byo bihita bimenyekana cyane kurusha ibindi byinshi byiza biba byakozwe. Ariko no ku rundi ruhande icyo twishimira ni uko nk'ubuyobozi bwa Ferwafa byibuze ayo mategeko arahari, n'izo nzego zirahari, iyo hagize ibigomba gukemurwa bivutse bikemurwa n'ababifitiye ububasha kandi nabo bakabikora bashingiye ku mategeko. Igikombe cyaratanzwe wenda bitandukanye n'ahandi, no kuvuga habayeho gusoza shampiyona ariko ntago habayeho gusesa shampiyona kuko wenda na terme ebyiri zitandukanye. Igikombe cyabonye nyiracyo, ikipe ya PRFC yatwaye igikombe ubwo ni journée ya 23 yabaye comptabilisé. Amakipe ya Heroes ndetse na Gicumbi ziramanuka, ni n'amakipe yagaragaje kutishimira kutanyurwa n'amategeko. Jules, wenda mbere uko dukomeza, ikirego cyatanzwe na ubujurire bwatanzwe na Heroes ndetse na Gicumbi, amakuru yatugezeho twumva ko bari bafite na intention yo gukomeza kure ku zindi nzego, ubwo havuzwe i Lausanne muri Suisse, wenda ku cyicaro cya FIFA basaba kurenganurwa. Ese mwebwe nka Ferwafa nk'abanyamuryango ko bavuga, abafaransa nibo bavuga neza ngo le linge sale se lave en famille, Heroes ndetse na Gicumbi mwigize mubumvisha mu by'ukuri ishingiro ry'amategeko, umwanzuro wafashwe ku buryo bigeraho batabyumva? Kubumvisha kundi sinzi wenda icyo ushatse kumbaza kijyanye no kumvisha. Urwego rufite ububasha rwafashe umwanzuro, rufata icyemezo, rukimenyesha abo bireba, cyane ko ari abanyamuryango, si abantu bo hanze. Abanyamuryango bakimara kukibamenyesha nk'uko bisanzwe no mu bindi buzima busanzwe, icyemezo cyafashwe hari abo gishimisha hari n'abo kidashimisha. Birumvikana ku ruhande rwa Gicumbi nticyabashimishije ndetse na Heroes nk'uko wari ubivuze, hanyuma bajya mu gukurikiza ibyo amategeko ateganya, kugira ngo ni nabyo twanategereza tukareba aho bigeze. Nk'uko wari ubivuze ko twarabyumvishije ko ngo bagerageje n'inzira zo kujurira muri CAS, nabyo bifite amategeko abigenga. So reka dutegereze kuko n'izo ngero zindi wari urimo urashingiraho, ngira ngo ni akantu wenda gato abantu bagira ngo mbabwire mu bindi bihugu uko byagiye bigenda, aho bisubiyeho cyangwa se bagize gute, ni ibyemezo byagiye bifatwa n'inzego zisumbuyeho kuri federation. So ubwo rero twabirekera amategeko, tukabirekera inzira ziteganywa n'amategeko, kuko ibi byaravuzweho bihagije muri media, federation yabyiprononceje mu buryo buhagije. Reka ibindi amategeko inzira yabyo aba ariyo azakurikizwa. Ikindi nakongeraho gito cyane, mwari mugize muti ese barasobanuriwe, ubundi umwanzuro wose utangajwe ari uwa komite nyobozi umenyeshejwe abanyamuryango cyangwa w'izindi nzego, cyane cyane muri ibi ngibi ubwo ndavuga komisiyo y'ubujurire, umwanzuro mbere y'uko utangazwa hagaragara n'ibyo washingiweho. Ubwo rero nibaza ko nk'uko Jules yarabivuze, ubwo ni uburyo bumwe bwo gusobanurira umuntu kugira ngo yumve ishingiro rijyanye n'umwanzuro yafatiwe, ku buryo rero nk'uko yarabivuze, uko ibyo ari byo byose ntabwo ari urukiko, ni ukuvuga ni nayo mpamvu rensistaga kuvuga ngo ni icyemezo cyafashwe na komite nyobozi ya Ferwafa ikagifata cyafekta umunyamuryango wa Ferwafa. Niyo mpamvu uvuga ko bitandukanye wenda n'urukiko rusanzwe, kuko rwo rufata icyemezo, ntabwo bakugisha inama, nta consultation igomba kubaho cyangwa se kugusobanurira byinshi. Ubwo bo bafata birasobanukiwe, inzira ibyo ari byose ziri legal, zirahari, ziramenya ikizava mu ngo, kandi n'uburenganzira bwa Heroes ndetse na Gicumbi igihe cyose batanyuzwe gukomeza gukoresha procedure zisanzwe. Noneho ubu nyuma y'ibyabaye byose, habayeho abantu kugenda bahera mu nzu, tujya muri gahunda Guma mu Rugo. Uyu munsi Ferwafa isohoye
ingengabihe ya shampiyona ya 2020 2021. Ese igihe wavuga ko shampiyona iherutse hari impact yagize ku bijyanye n'imibereho y'amakipe y'abanyamuryango mu byiciro bitandukanye, mu bagore, mu bagabo, première division, deuxième division? Iyo uganiriye n'abanyamuryango, iyo muganira, ni abantu bumva banyotewe banashaka kugaruka mu kibuga, cyane ko ari abantu nanone ku rundi ruhande barira kuba ikijyanye na mikoro ni ikibazo gikomeye cyane uhereye mu makipe makuru. Icyo twavuga mbere na mbere twese turabizi, ndetse na perezida wa Ferwafa yigeze kubiganiraho mu buryo butandukanye n'abanyamuryango. Turabizi ko hari ingaruka bahuye nazo zijyanye mbere na mbere no kuba batanakina. Umupira w'amaguru wagizweho ingaruka no kuba abantu bagiye kumara amezi angana n'ayo tubona badakina. Ntawagakwiye kubyifuza, ntawagakwiye kwishimira ko ibyo bimera bityo. Ikindi, abanyamuryango bacu kimwe n'izindi nzego z'ubuzima hari ingaruka zijyanye n'ubukungu zabagezeho, turabizi twese. Ariko ubundi iyo haje ikibazo ntabwo uheranwa nacyo, ahubwo hashakwa ibisubizo, hagashaka uburyo mwitwara muri icyo kibazo. Hari porogaramu turimo gukoraho, turimo gukorana n'abantu bo muri UEFA, mu minsi iri imbere tuzatangaza yo uburyo bwo kugaruka mu marushanwa y'umupira w'amaguru nyuma y'ibi bya COVID turimo, nyuma y'iki cyorezo. Ariko noneho ku rundi ruhande gukorana na UEFA, ubwo tuzagira umwanya wo kubiganiraho. Dufite abafatanyabikorwa batandukanye dukorana nabo, ari CAF, ari UEFA, ari FIFA. Umuntu wese w'umufatanyabikorwa mushobora gukorana ikintu cyavana umupira w'amaguru aha kikawugeza aha, murakorana. Tuzagira umwanya uhagije wo kubigarukaho. Icyo nashaka kuvuga ni uko mu minsi iri imbere hari uburyo bwanogejwe tuzatangaza bwo kugaruka nyuma y'ibyabaye, nyuma y'iki gihe cyose gishize. Bounce back, ubwo ni ukugaruka mu buzima busanzwe, kugaruka mu buzima busanzwe nyuma y'ikintu runaka, nyuma y'igihe back to normal, nyuma yo kugwa mu kantu kongera ukagaruka. Yego, muri make rero ku byo wari uvuze, abanyamuryango bacu murabikurikira, tuganira nabo, turabibona mu buryo butandukanye, biteguye kuba bagaruka. Hariho abatangiye kuvugana n'abakinnyi bashya, abatoza bashya hagati yabo, ngira ngo bari banyotewe ahubwo no kubona dufungura n'amatariki tukayamenyekanisha yo gutangira kwandikisha abakinnyi. Ikigaragara cyangwa icyo tuzagenda dukomeza kuganira n'abanyamuryango bacu, ubuyobozi bwa Ferwafa icyo buzakora ni ukwibukiranya ko mbere y'uko COVID-19 iza, uburyo ibintu byari bimeze, ubu tugomba kwitegura kubaho mu bundi buryo. Wakoreshaga ingengo y'imari ikaba yaragabanyutse, ntibizamubuza gukina, azakina ariko akoresha iyo azaba afite. Kandi umupira ukinwe ushobora no kuba mwiza no kurusha mbere, ni ukugumana icyo cyizere, kandi turabona bishoboka. Kuko hari ikibazo gikomeye cyane Jules, kijyanye, hari ubushake bwo kugaruka mu kibuga, hakaba n'ubushobozi bwo kugaruka mu kibuga. Icyo kintu murimo muragitekerezaho bitewe na shock ya nani? Kuko hari ibyo amategeko asaba amakipe kugira ngo agaruke, hari n'ibintu mwagiye musaba minimum. Wenda turaza no kugaruka ku mategeko, ibintu bya club licensing n'ibiki, minimum y'ikintu abantu bazaba basabwa kugira ngo ikipe ijye muri ikine première division cyangwa se yemererwe lisansi yo gukina uwo mwaka. Sinzi niba uyu munsi ubushake abantu bafite bwo kugaruka bungana n'ubushobozi bafite bwo kugaruka mu kibuga. Biragoye, wenda ibyo ngibyo habanza hari byasaba ko umuntu agenda baza buri umwe uwo bireba, ariko reka nsubize. Hari minimum ya requirement nka Ferwafa muri gutekerezaho kuvuga ngo iki twatolera ko umuntu uje at least. Ibyo wenda turaza kuko wari ubibaza kubivuga birebana n'amabwiriza ajyanye no gutanga impushya ku makipe, donc ibyo bita club licensing rules.
cyangwa se amabwiriza ateganya ibintu nkenerwa cyangwa se ibintu by'ibanze ikipe igomba kuba yujuje kugira ngo ihabwe uburenganzira cyangwa se uruhushya rwo kwitabira amarushanwa ya federasiyo cyangwa se ya ferwafa itegura. Ni ibintu byinshi bishingiye ku nkingi eshanu: inkingi y'ubukungu, ya siporo, ya administration, uburyo iki kipe iyobowemo n'abakozi ifite, y'amategeko. Ubwo rero ubuntu kuzongera turimo turabikoraho ngira ngo ejo bundi nyuma yo gutangaza ingengabihe y'amarushanwa y'umwaka w'imikino 2020-2021 mwabonye ko twanatangaje igihe iyi procedure yo gutanga impushya ku makipe izakorerwa, ngira ngo ni hagati ya tariki 10 z'uku kwezi na tariki 10 z'ukwezi gutaha. Tariki 10 z'uku kwezi kwa munani na tariki 10 z'ukwezi kwa cyenda. Bivuze ngo tuzagera mu kwa cyenda nibura tumaze kumenya amakipe afite impushya n'adafite impushya, ariko ntabwo twifuza kugira adafite impushya kuko uyu ni umwaka wa kabiri aya mabwiriza agiye gushyirwa mu bikorwa, kandi ubona ko umwaka wa mbere ikintu wadufashije cyane cyane wari umwaka wo guhindura imyumvire, guhindura imikorere, imigirire, cyane cyane ku ruhande rw'amakipe. Nagize amahirwe umwaka ushize, ikintu kitari cyoroshye, nagize amahirwe umwaka ushize yo kuba na rumwe mu bagiye basura amakipe hirya no hino mu gihugu aya mabwiriza akimara kuza, kuko ngira ngo nibwo nari nkimara kujya muri federation, ariko nabonye uburyo cy'amakipe ubwayo ubundi ubwabyo ngiye kubyita amategeko, simba nshaka kubyita amategeko kuko buriya ikintu cyabaye itegeko hari igihe umuntu ashobora no kugikurikiza ashaka kukwivanaho. Ubundi ni amabwiriza cyangwa se reka tubyita amategeko, ariko abafasha ba mbere na mbere ni amakipe cyangwa se banyiri kubishyira mu bikorwa, kuko ni mu rwego rwo kubaherekeza kugera ku rwego rwo gucunga amakipe mu buryo bw'umwuga. Ntekereza rero ko kugira ngo witwe ikipe y'umwuga ugomba kuba ufite mu rwego rw'amategeko uburyo wubatse, ugomba kuba ufite ownership structure ikurikije amategeko, ugomba kuba ufite uburyo bwo gucunga umutungo n'imari mu ikipe, kuko wenda ibyo abantu bazabijyamo bakabidetaye igihe kinini. Akenshi na kenshi n'ibyo wari uvuze by'ubushobozi hari igihe rimwe bituruka no ku micungire itari professionnel cyangwa se itajyanye n'igihe y'ikipe. Bakabamo n'urwego rwa siporo. Reka wenda nkange nk'urugero, uyu munsi niba umwaka ushize twarasabaga ko ikipe yo mu cyiciro cya mbere n'ikipe yo mu cyiciro cya kabiri, ikipe yo mu cyiciro cya mbere igira abakinnyi, ikipe nibura bari munsi y'imyaka 15, abo bakinnyi iyo kipe barayiduhaye, benshi muri bo banabandikishije mu marushanwa ya federasiyo nayo yasubitswe yagomba kuba uyu mwaka. Sintekereza ko uyu munsi wavuga ngo kubera ko covid yateye ntabwo iyo kipe ntimuzayituzanire, kandi n'ubundi basanzwe bayifite. Wenda uburyo bwo kubaho kwayo n'ibiki bishobora kuzahinduka, ariko nibura iyo kipe irahari, bazabiduha n'ubundi muri uyu mwaka w'imikino. Urundi rugero natanga, niba tuvuga tuti ikipe igomba kugira nibura umutoza mukuru, ibyo sintekereza ko federasiyo izagenda kuvuga ngo nta mutoza mukuru ikipe igomba kujya, ubwo n'amarushanwa ntiyanabaho, kuko ntabwo habaho amarushanwa, ikipe ntiyabaho idafite umutoza mukuru, idafite umuganga, abakinnyi badafite ubwishingizi mu by'ubuzima. Ibi ni ibintu by'ibanze rimwe na rimwe bitanafitiye inyungu federasiyo ishyiraho ayo mategeko, bifitiye inyungu ubuzima bw'abo ngabo bapratika iyo siporo, ndavuga abakinnyi, bifitiye inyungu amakipe, bifitiye inyungu natwe abafana mu nzego zinyuranye, mu ngeri zinyuranye, ko tugomba dushaka kujya kureba umupira ukinwa n'abantu bafite ubuzima buzira umuze. Yaba ubuzima atari bwo bw'ibanze, uyu munsi twari kuba twaravuze tuti reka dukomeze dukine nta kibazo, covid nta kizadutwara, ariko kubera ko ubuzima ari bwo bushyizwe imbere, twaba ari bwo bw'ibanze, haba ku mukinnyi, ku muyobozi, ku makipe, nibyo twabanje guha priorite tubifashijwemo n'inzego z'igihugu zibishinzwe. Hanyuma umupira nugaruka tuzawukina muri condition zizaba zihari, kandi ntekereza ko nta kibazo kinini cyane, sibye icyo cya mikoro. Ntabwo ari sekiteri y'umupira gusa, si na sekiteri ya siporo gusa yagizweho ingaruka, n'izindi sekiteri nyinshi zagiye zigirwaho ingaruka mu nzego z'ubuzima bw'igihugu no mu isi muri rusange. Ari amategeko nuko tubireba muri rusange tugahita tujya ku ngengo y'imari. Mu buryo bw'amafaranga nta bintu by'amafaranga menshi asaba, ni ugushyira ibintu ku murongo neza, icyari aha ukagishyira. Ariko ubu niba dusaba ikipe mu cyiciro cya mbere cyangwa cya kabiri kugira amasezerano, cyangwa se wumva ko nta kipe wenda ifite ikibuga cyayo uyu munsi, ariko tukavuga ati wowe twereke ikibuga uzakiniraho n'uburenganzira ugifite. Uburenganzira ntandi bugaragarira, azagikodesha iki nyine uburenganzira ntandi bugaragarira, ni ukumvikana nyiracyo akagira gute, bakagirana amasezerano. Ntekereza ko niba wa mugani icyo azagikodesha nk'uko wari ubivuze nikitaboneka,
ubwo n'irushanwa ntiryabaho cyangwa se wenda nta nubwo yanitabira, ariko ntekereza ko hari intuza zihari, ubufatanye buhari buzabaho hagati ya federasiyo n'amakipe, kandi twishimira ko abanyamuryango bacu kugeza ubu ni ibintu bakiriye neza, n'iyo urebye ishyirwa mu bikorwa ryabyo. Icyo nkundira Ferwafa, ubwo dushaka kuvuga umuryango mugari wa Ferwafa, nuko hari ibyo abantu bemera iyo muganira nabo mu nama, mu nteko rusange, ariko ahanini ibyo baza kuvuga hanze ibyo tujye biba bitandukanye n'ibyo mu nama. Ukibaza rero kuko ntabwo dushobora kubyihorera, kuko abanyamuryango hari ibintu babemerera cyangwa bakanabikora, ariko bakajya gutera ibipfunsi ibikuta inyuma iyo ngiyo, ati turashize. Reka wenda mbere y'uko dukomeza wenda tureba ikijyanye n'amikoro, Jules bivuze neza, ikintu cya mbere ni ubuzima. Nta kintu twakora niba turi hano twicaye hano no kubera ko abantu bafite ubuzima bwiza, kandi kugira ngo n'umupira w'amaguru kimwe n'izindi sectors z'ubuzima hano mu gihugu zibeho neza, nuko abantu baza kuba bafite ubuzima bwiza. Kandi ibihe turimo ni ibihe byo guhangana n'icyorezo cya coronavirus. Rero nagira ngo duhe ikaze umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe cyangwa se cy'ubuzima RBC, ni Dr Sanzimana Sabin, uje nawe kutwunganira hano mu kiganiro cyacu. Wiriho neza Dr? Mwiriwe neza, muranyumva? Wenda baraza kumfasha kuzamura volume mbumve neza, ndetse n'aba panelist bacu. Dr, umuntu yavuga ko kwezi kwa gatatu uyu mwaka u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu by'isi ibintu ntibyifashe neza. Icyorezo cya coronavirus mu by'ukuri gikomeje guhungabanya isi, guhungabanya ubuzima bw'abantu. Umuntu yavuga ko muri rusange ikigo mushinzwe kimwe n'izindi nzego z'ubuzima n'igihugu muri rusange, ingamba zigeze hehe ugereranyije n'aho tuvuye n'aho tugeze? Ese koko imbaraga muri gushyiramo umusaruro uvamo murabona ungana ute? Murakoze. Icyorezo cya COVID-19 ngira ngo kirahindagurika buri munsi. Gusa ikigaragara ni uko kiracyahari, nta n'uwakubwira ngo kizagenda ryari. Iyo rero ubuzima bw'abantu bw'igihugu bukomeza, hari n'icyorezo, urumva ko hari ingamba zigomba gushyirwa mu ngiro kugira ngo kitaguma kuba imbogamizi, ndetse kikaba cyanatwara ubuzima bw'abantu. Ngira ngo twaboneraho no kuvuga yuko ku munsi w'ejo twagize ibyago, umuntu akatuvamo azize iki cyorezo, binashimangira ubukana bwacyo, ariko tunihanganisha nyine n'umuryango we, birumvikana. Rero tugarutse ku kiganiro murimo, mwanakoze kuntumira kugira ngo nanjye ntange igitekerezo. Siporo ni kimwe mu bigize ubuzima bw'abantu. Turanabishishikariza abantu no mu kazi dukora mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima, biri mu nshingano zacu ko abantu bagira ubuzima bwiza, bakora siporo, bakirinda indwara zitandukanye. Ndaza kuvuga yuko nubwo icyorezo tutazi aho kigana, ariko hari byinshi tubona imbere biduha icyizere. Icya mbere ni uko dufite ibintu bitatu dushobora gukora bikakiturinda. Icya mbere ni ugukaraba, icya kabiri ni uguhana intera, icya gatatu birumvikana uretse nuko bitari buze guhura hari na siporo turi kuvuga muri rusange, ubwo nazo ndaza kubigarukaho. Hakabamo ndetse no kwambara agapfukamunwa buri gihe uri mu bandi. Igihe rero cyose tutarabona urukingo rukiza rurinda abantu iki cyorezo, tutarabona umuti umuntu anywa mu minsi 2 akaba arakize, tuzaguma dukora ibyo bintu bitatu, hanyuma tukiga n'uburyo twabana nacyo kugeza icyo gihe. Mu bigaragara turacyafite nk'umwaka unarenga, ndetse mbere y'uko twageraho tuvuga ngo icyorezo twagisize inyuma yacu. None umwaka wenda ubwo turi muri domaine yanyu y'ubuvuzi ndetse n'ubuzima muri rusange, ariko Dr, uko byagenda kose ubuzima abantu bagomba kubaho
abantu baraza kubana gute n'uyu mwanzi, reka mwite umwanzi kuko ntabwo covid yubaka, irasenye igasubiza inyuma imibereho y'abantu. Abantu baraza kubana gute na kino cyorezo, by'umwihariko abasportifu? Buri munsi turiga uburyo twabaho ubuzima bugakomeza, covid nayo ntikomeze kutwangiriza. Ni umwanzi nk'uko bivuze, ni umwanzi utagaragara, ni umwanzi twiga buri munsi tutaramenya mu by'ukuri uburyo bwo kumwirinda uko bikwiriye. Siporo rero igomba gukomeza, siporo igomba gukomeza, ariko igakomeza mu buryo butandukanye n'ubwa mbere twahozemo. Yego, uko twakoraga siporo umwaka ushize, uyu munsi siko bikorwa. Twagiye tunafungura ibyiciro bimwe na bimwe, siporo y'abantu badahura n'abandi, haza kongera siporo noneho abantu bashobora guhana intera. Numva uyu munsi turatangiye kuganira noneho siporo abantu begeranye, muranabibona mu bihugu bitandukanye byatangiye nabyo gufunguka, ariko ugasanga ubuzima bwa siporo si nka bwa bundi bwa kera cyane rwose. None ku bijyanye na protocole, cyane cyane ko ejo bundi twabonye tariki ya mbere ukwezi kwa munani ikibuga cy'indege cyongera gufunguka, abantu batangira kugenda. Ubwo mbere yaho habayeho transport, yaba imodoka, nyuma haza kuzaho na za moto. Umuntu akibaza ati se siporo yo mwagiye mudohora, abantu bamwe sport individuelle cyangwa se umuntu ku giti cye bakagenda bajyaho basubira gukora siporo. None uyu munsi sport de masse cyangwa sport collectif cyangwa se y'abantu benshi, yo wenda ntago murageraho mufata umwanzuro, ibiganiro byaba bihari n'inzego, ubwo ndashaka kuvuga yaba ministere ya siporo ariyo iramutswa siporo ku rwego rwa guverinoma, ndetse wenda n'amafederation, kuko siporo zifite umwihariko nubwo ziba ziri collectif, ariko buri siporo discipline ifite umwihariko wayo. Haba hari ibiganiro uyu munsi mukavuga ngo protocole dutekereza ko ibyashoboka bigabanya risque uhereye ku ba acteur cyangwa se babandi bakora siporo? Ubwo ndashaka kuvuga abakinnyi, abatoza, tube twibagiyeho abafana ho gato, babandi bajya mu kibuga. Ibiganiro birahari bimaze iminsi, ndetse tugira n'aho duhurira na minisiteri zitandukanye ku rwego rw'itsinda ryashyizweho ngo rirwanye iki cyorezo. Iki cyorezo mu by'ukuri si icya minisiteri y'ubuzima, si icya RBC cyangwa inzego z'ubuzima dufatanya, ni icya twese. Turicara rero tukaganira, ibi bigomba gukomeza, ariko se birakomeza bite bitabaye icyuho cy'iyi virusi? Mu byo rero tumaze igihe tureba harimo no kuba za siporo zihuza abantu begeranye ziramutse zikomeje harasabwa iki? Icya mbere, nubwo nta mwanzuro turageraho kuri icyo bijyanye n'amabwiriza ndetse azanasohoka agaragara, icya mbere ni ukuzumva ngo abakinnyi binjiye mu kibuga twizeye neza ko ntawinjiranyemo uburwayi, kandi twizeye ko no mu babafasha mu mukino ntawe ufite ubwo burwayi ngo abe yabukwirakwiza abandi. Ufashe urugero rw'umupira w'amaguru, byaba bigoye cyane kuvuga ko umukinnyi umwe afite covid, umupira utangiye iminota 90 yarangira abakinnyi bose ku mpande zombi batayitahanye, n'umusifuzi bose ushatse wabashyira muri iyo ikipe imwe, ukavuga uti ni gute ndinda aba bantu binjiye mu kibuga bagataha nta burwayi bafite? Wabivuga no muri basket, ukabivuga no muri volleyball n'indi mikino yose ihuriza abantu hamwe benshi. Igipimo rero mu by'ukuri nicyo kibanze, ariko mu by'ukuri kiranahenda. Urugero nababwira ko ubu abantu bari kwishyura igipimo barishyura amadolari 50, amafaranga y'amanyarwanda hafi n'ubundi ibihumbi 48 isaga, kandi ntabwo igipimo iyo gikoze rimwe uba ushoje. Kugikora nyuma y'igihe runaka ukenera ikindi. Nk'abo dukurikirana buri gihe tuba twifuza ko bapimwa nibura buri byumweru bibiri,
nabwo ntabwo ari ukuvuga ko hagati y'ibyo byumweru bibiri umuntu ataba yarahuye n'ubwo burwayi. Mugira ngo ufashe urugero mu makipe yo hanze bapimwa abenshi bapimwa inshuro ebyiri mbere yo kujya mu kibuga, ndetse na nyuma yo kujya mu kibuga bakongera bagafatirwa ibindi bipimo, ariko urumva amikoro agenda kuri ibyo bintu ntabwo ari amikoro ari make, ndetse n'amakipe yacu avuye mu bibazo nyine lockdown no kuba nta buryo bw'imikinire yari hari n'aho bakuraga umutungo. Ibyo byose umuntu arabireba akabihuza n'iyo ngingo nyamukuru isabwa kugira ngo umupira amakipe yongere akine mu buryo bwegeranye. Icyo rero ni nyamukuru kuri twebwe, mbere y'uko ujya mu kibuga ndetse na nyuma uvuye mu kibuga, ariko tukanareba ngo umuntu agiye hehe, atashye hehe. Ibyo byose ni ibintu turi kuganira na minisiteri ibishinzwe ndetse n'izindi nzego dukorana, ku buryo muri cya gihe cyateganijwe mbere y'uko n'amatangazo n'amabwiriza agenga gufungura imikino nk'iyo ngiyo azaba yashyizwe hanze, ibyo byose tuzaba twabinogeje. Birumvikana ko protocole igomba kubahirizwa. Ese mu by'ukuri ko wenda umuntu yavuga ko ibikorwa bya siporo yego ni amakipe, ariko ku rundi ruhande umuntu yavuga ko ni amakipe akina kubera competition, ariko ku rundi ruhande wavuga ko ni kimwe mu bikorwa bifite inyungu rusange ku banyarwanda, kuko ni siporo by'umwihariko football ikura abantu mu bwigunge, gashyushya abantu. Umuntu yavuga ko nta kintu gishoboka kuvuga ngo wenda ku biciro musanzwe mufatiraho mukavuga muti se aba bantu ko bazajya babikora kenshi gashoboka kugira ngo competition ibashe kugaruka, kugira ngo abantu bave muri ubwo bwigunge. Hari flexibility kuri icyo kintu, kuvuga ngo n'amikoro si menshi cyane. Icyo kintu muragitekerezaho? Mu by'ukuri ni ikintu kizava mu biganiro dukomeza kugira na minisiteri ya siporo ndetse na minisiteri yacu y'ubuzima tubarizwamo. Ni igipimo gihenze, ubundi abantu batishyura iki gipimo naho tuba twasanze hari ikibazo, hari uburwayi, dushaka bahuye nabo uburyo bwo gupima rusange ku nyungu rusange z'abaturage. Ariko igihe ari ahantu nyine ushaka kuvuga ngo mfite abantu runaka ndashaka kumenya uko bahagaze ku giti cyanjye, ibibaye private testing. Kubireba rero mu buryo buhoraho, mu buryo bw'amakipe, urwo rwego ntabwo turarujyamo, ndetse n'ibyo biciro mu by'ukuri nabitangagaho urugero nka kimwe mu byo twe twifuza nk'ubuzima, yuko tutakwemera ko ikipe yinjira mu kibuga itujuje ibintu runaka kugira ngo itabe isoko y'ubwandu bugenda bugakwirakwira mu baturage. Icyo rero ntekereza ko tuzakomeza kukiganira, tukumva haba minisiteri haba n'amakipe uruhare rwa buri wese, ariko ubu mu by'ukuri igipimo turi gukoresha kirahenze cyane, kandi abasaba ibipimo nabo si bake. Siporo nayo irakenewe birumvikana, hari n'ibindi byinshi bikeneye kurebwaho, hari abantu bakeneye gupimwa benshi cyane. Mujya mubona ko buri munsi dupima hafi 5,000, ariko mu by'ukuri buriya tuba twifuza nko kugeza nibura ku 10,000. Uko rero imibare igenda izamuka, uko n'ibipimo ndetse n'ibiciro bizagenda bihindagurika, mfite icyizere yuko siporo ishobora kuzakomeza kandi igakomeza mu buryo bunogeye buri wese, tukishima ko nta burwayi buri gukwira, abayikina nabo abayikora nabo bakishima ndetse n'abayireba. None hano dufite ingengabihe ya Ferwafa, shampiyona izatangira, bateganya ko yatangira tariki 31 z'ukwezi kwa 10. Ubwo ni nko mu mezi abiri ari imbere. Dr. iyo birebye, reka tuvuge ko amakipe wenda afite ubushobozi yabona n'amikoro yo kujya akora ibyo bipimo no kubahiriza izo protocole, ariko ubushyuhe twavugaga Dr. bujyana nanone n'abafana mu bibuga, kandi abafana umuntu yavuga ko atari ngombwa ko nabo bipima. Birashoboka ko abafana baba bari kubibuga mu gihe wenda abakinnyi amakipe abashije kubona uburyo bwo kubariza izo protocole byose kugira ngo bakore izo teste mu buryo buhoraho,
birashoboka ko n'abafana tubabona ku bibuga mu gihe cy'amezi abiri ari imbere. Navuga ko bikigoye, biracyagoye, ndetse no mu bikorwa bitemerewe gufungura harimo za stade nk'aho ngaho. Naguha n'urugero buri impamvu iki cyemezo kiba cyarafashwe. Ibihugu tuzi byagiye bizahazwa n'iki cyorezo, hari hamwe icyorezo cyakwirakwiye igihugu cyose kiranegekara bitewe n'uko muri stade hagaragaye uburwayi ntibabimenya. Icyo gihe habaga n'ubundi umupira w'amaguru mu gihugu kimwe cy'i Burayi, wenda sinakivuga mu izina kuko uyu mwanya si byo nari ngenewe kuvuga. Birakumvisha uburemere bw'iki cyorezo n'uburyo gishobora kwangiza ubuzima bw'igihugu igihe twaba tudafite ingamba zifatika zihamye. Uyu munsi rero kuri jyewe mbona gufungura stade, abafana bakajya gukina, bakajya kureba umupira badapimye, bari aho bagataha mu ngo zabo, twaba dufunguye irembo ry'ubwandu bwa virusi ku buryo bugaragara. Kuva uyu munsi kugera mu kwezi kwa 10 hari byinshi tuzagenda dusesengura tureba. Nageze no kubivuga yuko no mu bihugu by'i Burayi ndetse banafite n'ubushobozi bwo gupima bushobora kuba bwigiye hejuru kuturusha. Murabibona ko amasitade aba yambaye ubusa, abafana bararebera umupira ku buryo bw'ikoranabuhanga. Ndatekereza ko haba hakiri kare gutekereza umupira w'amaguru stade yuzuye abafana n'iyi covid iri aha ngaha. Twaba turi gushyira ikibazo gikomeye ku bareba umupira ndetse no ku baturage bisigariye mu ngo zabo. Ubwo wenda nubwo nta cyemezo kirafatwa, kuri wowe urumva uri favorable kuba umupira bishoboka abantu wabaho ariko abantu bakawukurikira kure, radio na televiziyo? Byumvikane ko ari ibiganiro turi kugira. Ibyo mvuga ni ibitekerezo numva mfite, mvuga ni umupira abakinnyi bicaye hariya bakina cyangwa biruka bakina, n'iki cy'ingenzi wumva wakwifuza kubona gisabwa. Ariko nanagaruka ku bintu nabonye mu itangazamakuru ku munsi w'ejo hashize. Ndumva ari mu karere ka Rubavu niba ntibeshye, aho nabonye ahantu habaye umupira mu murenge, abantu barakina ndetse n'abaturage baza kureba. Haza no gufatwa ibihano ku bayobozi bareberaga uwo mupira, babirebera aho ngaho biba. Ubu iyo dufunguye za shampiyona nk'izi uko tubitekereza, tuba tunatekereza ngo ese uyu mupira kutabera kuri iyo stade gusa, ese aho ngaho mu mirenge, mu midugudu ho biraza kugenda bite? Naho tugomba rero kuhategura, tugategura amakipe, tunatekereza n'abana bari mu murenge aha n'aha bavuga batereka natwe ubwo tubibonye, ese natwe turakina. Hari ishusho rusange tugomba kureba ya siporo turi bufungure ziragenda zite. Ari nayo mpamvu nkubwira ngo amabwiriza, ibiganiro turimo tukabitegura neza nk'uko twateguye gufungura ikibuga cy'indege. Buriya twamaze igihe kirenga ukwezi n'inzego dukorana tubitegura, ukavuga ngo ni gute umugenzi azinjira mu ndege akayigendamo akarenda agera ku kibuga cy'indege, akava mu ndege akagera aho atangira ibyangombwa, akagera mu modoka, agashyirwa muri hoteli, agategereza kugeza atashye nta ubwandu, nta virusi atahanye mu rugo. Nibi rero niko tugomba kubikora. Rero tugomba kubikora, nta guhutiraho, tugomba kwitegura neza, ndetse n'amatariki twashyizeho byagera bitari ngombwa tubona biteye ikibazo agahinduka, ibintu bigahinduka. Mu cyorezo niko bigenda, ntawe uha virusi igihe, ntawe uteganya ngo avuge tariki n'iyi nzakora ibi byanze bikunze. Urahagera ugasanga ibintu byabaye ibindi, ugafata izindi ngamba. Nicyo wenda nashimangira kuri icyo kibazo arubajije. Umunyamabanga wa Ferwafa nawe Regis Uwayezu, ndabona hari ikintu wenda yifuzaga kukubwira. Iki ni ikiganiro gifunguye. Dr. Mwiriwe. Mwiriwe. Ni ukubashimira akazi keza mukomeje gukora. Muri rusange biradufasha kwirinda kugira ngo ubwo tuzaba dusubukuye amarushanwa tuzabe dufite mbere na mbere ubuzima buzira umuze.
icyo rero nshaka kuvuga ni comment ntoya nshaka kugaragaza ko football ifite umwihariko, isa nkaho ari umwe mu mikino ituma umuntu yegerana n'undi, ituma umuntu akora ku wundi. Umupira dukina n'umwe, umwe arawurengura undi akawufata. Ubuyobozi bwa Ferwafa rero nabwo ibyo burabizi, ni nayo mpamvu mu ngengabihe twashyize hanze ku rupapuro rusoza handitseho ko ari amatariki ashobora guhinduka bijyanye no gukomeza kurwanya ikwirakwira ry'iki cyorezo cya COVID-19. Nagira ngo rero Dr. mbizeze ubufatanye ku ruhande rw'abakina umupira, abanyamuryango ba Ferwafa, kuko mbere na mbere twese tugomba kubanza kurwanya iki cyorezo, tugomba kubanza kwirinda no kurinda bagenzi bacu. Hari byinshi dukora biciye no muri Minisiteri ya Siporo, tuzakomeza gufatanya muri ubwo buryo. Nicyo nashaka kuvuga. Urakoze cyane, natwe umupira turawukunda, nanjye by'umwihariko ndawukunda cyane, ariko mukunda iyo nta muntu urwariyemo. Birumvikana Dr. murakoze cyane. Ubwo turizera ko wenda ibiganiro bizakomeza, usibye no muri football turi kuvuga uyu munsi, ariko turashaka kongera kubona ubushyuhe bwa siporo, ariko ubushyuhe bujyanye nanone n'ubuzima buzira umuze. Dr. Sabin Nsanzimana, mwakoze cyane kubana natwe. Ndabashimiye namwe kuntumira mu iki kiganiro. Birumvikana rero Regis, by'ukuri ikintu cy'ingenzi ni ukugira gahunda. Niyo twavugaga twebwe, wagira gahunda igahindurwa n'ikindi kintu, ariko ntubeho nta gahunda ihari, kuko igihe cyose gahunda abantu bavuga ko korona irangiye ejo, we nta na gahunda, nta plan ufite. Icyo nicyo kibazo gikomeye cyane, ndacyako abantu bagomba kuva no mu gukorera muri ibyo bintu. Hari n'ikindi gikomeye ku ngengabihe twashyize hanze, twamenyesheje abanyamuryango ba Ferwafa. Harimo ibintu bikomeye bibanziriza itangira ry'amarushanwa, birimo ibyo twigeze kuvuga bijyanye no gusaba impushya, birimo uburyo bushyashya tuzakoreramo butari bumenyerewe bw'ikoranabuhanga, birimo kwandikisha abakinnyi, abinjira, abasohoka mu makipe. Ibyo byose rero ni byiza ko tuba tubikoze hakiri kare, n'ayo matariki yo gutangira byaba ngombwa ko ahinduka, ariko ibi bidasaba kujya mu kibuga gukina byo bikaba byararangiye ko nabyo bitwara. Reka duhite tunafatira aho ngaho ku bijyanye n'icyo ngicyo kwitegura kw'abanyamuryango. Hagati aho ngaho mu rwego rwo guhangana na coronavirus ndetse n'ingaruka zayo, biratugarura ku makuru amaze iminsi avugwa bijyanye n'amafaranga FIFA yohereje. Nari nzi ko uyu munsi utari bubaye. Oya ubwo se nabura gute kuvuga amafaranga FIFA? Rega nababwiye abanyamuryango banyu hari ibyo batababwira, hakaba n'icyo baza kutubwira twebwe, ati se mwatubarije kandi se nta nimero za SG ugira, nta nimero za perezida wa Ferwafa ugira, wababajije bimeze bite? Ohereza email ati wapi tubarize. Urumva? Ariko ikiriho nuko amafaranga, hari umubare wavuzwe ni miliyoni 1 n'igice, wabisobanuye cyane mu itangazamakuru ukuntu azagabanwa. Makuru amwe akakubwira ngo miliyoni 30 kuri buri kipe, 40 kuri buri kipe, ariko nta cyemezo mwari mwagafashe. Ibi bigaragara yuko bishobora kuba ngombwa ko amwe mu mafaranga bibaye ngombwa yakoreshwa mu rwego rw'izi depense turi kuvuga. Dr. Sabin Nsanzimana avugaga ku bijyanye no gupima abantu, niba abantu bagomba kugaruka ku kibuga, hari ikiguzi kigomba kuba kiriho. Ese abanyamuryango umunsi bari tayari kumva ko aya mafaranga atari bujye mu mifuka ahubwo agiye kubafasha kwipimisha kugira ngo basubire mu kibuga? Bifite ikiguzi, kuko ndibaza amafaranga mwamaze kuyaha ikipe, mukababwira ngo rero muri yishyurira test, cyangwa ni Ferwafa yishyurira abantu test. Reje, iyo option ishoboka? Ibijyanye n'aya mafaranga hari ibyo turi buvuge, hari n'ibindi turi bube turetse. Reka tuvuge ibyo uri buvuge, tukazabigarukaho mu gihe cyabyo. Nta kibazo, birashoboka. Ariko ibingibi ikiriho nuko uyu munsi amakuru harajyanye n'ano mafaranga, umubare urazwi, ni amafaranga FIFA na CAF. Buriya hari n'andi ya CAF, sinzi impamvu yo tutayagarukaho, ariko nayo arahari, azahabwa amafederasiyo mu bihugu bitandukanye agamije kurwanya ingaruka z'icyorezo cya COVID-19.
ingaruka rero ni nyinshi cyangwa se kuko ziracyakomeza rega ziri cross cutting muri sezo ishize ni tugiye kujyamo hari ingaruka ziracyakomeza, hari ingaruka abanyamuryango bamaze guhura nazo, hari n'ibiri imbere. Mu kanya Dr yavugaga ku bijyanye no gupima abakinnyi, ariko si ibyo gusa, hari n'ibikorerwa ku kibuga byo gukaraba, hari ibintu byinshi cyane bigomba kuzakorwa kugira ngo dukomeze kwirinda. Ibijyanye rero n'aya mafaranga mu minsi ishize FIFA yaduhaye amakuru ajyanye n'icyo agomba gukoreshwa, n'uburyo azatangwa, n'uburyo azatangirwa raporo, tubimenyesha natwe abanyamuryango ba Ferwafa. Ubu rero aho biri dutegereje ko amafaranga ahagera, ariko hagatara ntabwo arahagera. ngira ngo ahubwo ni nayo information mbere yarakeneye guheraho kuko aravuga ko yahageze. Sabiti arimo arabibaza nkaho amakuru dutangaza, nimero ya konti yaragiye, amakuru dutangaza akwiye kwizerwa kuko ni twebwe ducunga ayo mafaranga. Iyo yahageze turabimenya kandi tukabimenyesha abanyamuryango bacu n'abandi bakurikira umupira w'amaguru. Amafaranga ntarahagera, igihe azaba hageze ubuyobozi bwa Ferwafa message ya banki muzayohereza abanyamuryango. Ubuyobozi bwa Ferwafa buzamenyesha abanyamuryango icyo ayo mafaranga azakoreshwa, uburyo azakoreshwa, uburyo azatangirwa raporo, n'ibyo akwiye kuba akoreshwa, n'uburyo bizakorwa byose. Hari ibyemezo bizafatwa mu minsi ya vuba birimo kurebwaho ku buyobozi, nta gutinda kuzabamo, bizamenyeshwa abo bireba. Ariko ku rundi ruhande tukanizera yuko amakuru abanyamuryango ubundi barayafite, gusa ni na byiza ko tuyatangaza kuko umupira harimo abanyamuryango, harimo abafana, harimo amakuru y'umupira ntabwo ajya bibanga kandi yose turayatangaza. Icyo umuntu abasaba gusa ni ukwizera urwego, bakizera amakuru bahabwa. Kurumva iyo umuntu ahawe amakuru akagacinyuma akabaza sa Edi, ubwo nuko ntabwo aba yizeye wenda yandi yahawe n'urwego rubishinzwe. Nizeye ko buri atari abanyamuryango, ariko nizere ko atari abanyamuryango babikubwiye nk'uko babakotinze. Ntabwo naje gutanga source zanjye hano, ariko uko byagenda kose ni amafaranga azaza gufasha, wenda uburyo azafashamo abantu bagomba kubyumva kandi bigomba no kugira ikiguzi, ibyo byo byumvikaneho neza. Reka tugaruke kuri ino ngengabihe. Bimwe mu byagarutswemo hari amwe mu matariki y'ingenzi agomba kugenga ino ngengabihe. Sinzi niba twagarukaho gato kuri amwe mu matariki y'ingenzi, kuko hari shampiyona y'abagore, hari shampiyona y'icyiciro cya mbere, hakaba n'icyiciro cya kabiri, ariko hakaba na competition y'abana itarabaye umwaka ushize, cyane ko manda yanyu mwayishyize kuri development cyane, ni nka flagship, ni priorité mu ma priorité. Comité executive yanyu uyu munsi priorité yanyu ni shampiyona y'abana. Mujye murabigarukaho, ariko ni edition yayo ya kabiri uyu mwaka. Harabo numvisha bavuga ko bitari hari ibyabaye mbere, tubwizanye ukuri, wenda ntabwo byagize impact cyane ngo uburyo abantu babitegerezaga kubyumva. Banza ariko byari bigitangira bimaze igihe bitatu. Abantu banza ariko byari bigitangira ikiruta ko abana bakinnye, ndetse ku nshuro ya mbere navuga, niba mbyibuka neza, hakavamo ikipe y'abatarengeje imyaka 15 yitabiriye Sekafa, ikazana n'umwanya wa gatatu. Umusaruro nk'uwo nguwo nawo ni umusaruro abantu batarenze ingoyi. Gusa nk'uko dukunda kubigarukaho, twifuza guhora dukora ibyiza birushije ibyo twakoze ubushize. Iyo Covid itaza kuzamo mu mpera zo ku kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka, hari amarushanwa twagomba gutangira mu ngeri zitandukanye, kandi arimo abantu benshi, abana benshi, abahungu n'abakobwa. Turibaza rero ko igiye imikino izaba yemewe. Iyo produit yanabonetse muri edition ya mbere, bamwe muri bo, abenshi muri bo bari no kwitabira Sekafa uyu mwaka yari iteganyijwe kubera hano mu Rwanda. Ntekereza ko byari n'umwanya mwiza byo kugiraho kongera kureba umusaruro w'amarushanwa yatanze muri edition yayo ya mbere. Uyu mwaka ni edition ya kabiri. Reka ibyiza abantu bajya babivuga n'ibindi. Kimwe mu bintu byavuzweho cyane ingengabihe igisohoka bitandukanye na mbere, nuko bisa nkaho buri gikorwa gifite itariki yacyo, musa nkaho mu by'ukuri mushaka ko ibintu bihinduka. Sinzi hari icyo amateka bugufi hano yabasigiye. Ntabwo nshaka kugaruka mu by'amateka, kuko amarushanwa ibyayo byose ya Ferwafa yagiye aba akagenda ndetse neza.
reka ahubwo wenda tugaruke ku cyo twe tuba twumva cyanoga kurushaho. Buriya amarushanwa yose ategurwa na Ferwafa iyo amenyekanye mbere, buri munyamuryango akamenyeshwa igihe azatangira n'igihe azasorezwa, habamo n'impamvu yatuma ahinduka nayo ikamenyekana. hakiri kare. Yego, ni ibintu tubona by'ingenzi. Turifuza rero ko hari ibigenda bihinduka biganisha heza amarushanwa ategurwa na Ferwafa. Hari ibishyashya birimo ubu ngubu wenda turi buze kugarukaho, buri gihe duhora twifuza kunoza ibyo bishyashya. Rero nagira ngo ari byo duhita tunerekezaho. Hari kimwe kitari gishya ariko gisa nkaho nacyo kiri muri ya mihini mishya, ikijyanye na club licensing. Bimwe mu bisabwa amakipe biri mu bintu mwensistaho, biri no muri no gahunda y'umwaka wa 2021, hakazaho n'ikintu kijyanye na DTMS cyangwa se muri bwa buryo bwo guhererekanya abakinnyi n'ibyangombwa by'abakinnyi bava mu ikipe imwe bajya mu yindi hifashishijwe ikoranabuhanga. Iki twari dusanzwe tukimenyereye mu bakinnyi bava mu gihugu bajya mu kindi. Twavuga wenda wavuga ko ari impinduka ije mu mategeko ajyanye na transfer. Jules, watuganizaho gato impamvu y'iyi DTMS ijyanye, donc impamvu mwahise muyintroduisa uyu mwaka? ngira ngo ni impamvu buri wese yahita yisobanurira. Hari ibibazo byinshi cyane byagiye bikunda kubaho bishingiye ku buryo ki abakinnyi bandikishwamo, bishingiye ku buryo ki abakinnyi bakora transfer va mu ikipe imwe ajya mu yindi, kubera uburyo bwakoreshwaga ari uburyo buri manuel. Hakaza nko mu mbere ko se zitangira ugasanga hari za litije nyinshi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, tugiye ku ruhande rw'amakipe, uri umunyamakuru, nanjye nabaye umunyamakuru, nzi ko bimwe mu ibibazo byinshi cyane twakiraga ni ibibazo bya centre cyangwa se ikipe y'umupira w'amaguru, ikipe nkuru yaje batwarira umukinnyi, nta ndezo yabahaye, rimwe ugasanga bibaye ikibazo. So mu mategeko rero wenda nsa nk'ubu banza kubisobanuraho, ubundi akenshi na kenshi mu mategeko yaba ya FIFA nayo natwe turimo turakora, indezo ikipe yitanga y'umukinnyi asinye contrat professionnel ye ya mbere. Nuvuga ngo asinye amasezerano nk'umukinnyi wabigize umwuga. Umukinnyi wabigize umwuga mu mupira w'amaguru ni ibintu byoroshye, ni ukuba ufite amasezerano yanditse na ekipe, ni ukuba ikipe iguhemba cyangwa se winjiza byinshi kuruta ibyo wowe utakaza, donc kuruta wowe ibyo udepanse. Iyo niyo definition y'umukinnyi uri professionnel. So nuvuga ngo niba uvuye muri centre wari urimo urakina, tuvuga ko indezo ibarwa hagati y'imyaka 12 n'imyaka 23. Amakipe waciyemo muri iyo myaka yose, iyo usinye contrat professionnel yawe ya mbere, hari indezi igomba guhabwa buri kipe wagiye ucamo uhereye ku mwaka 12. Rimwe na rimwe rero ugasanga kubera bwa buryo bya bintu byakorwagamo, umukinnyi ntaho yanditse muri federation, ntago ari muri database, transfer ntiwamenya ngo yavuye hano yajya hangaha ryari, ugasanga gutracking ayo makuru yose biragoranye. No ku buryo ni nacyo kimenyetso simusiga kigaragaza ko umukinnyi yaciye kwa Edi, yaciye kwa Regis, yaciye he. So ubu buryo rero bw'ikoranabuhanga icyo buje kudufasha cya mbere na mbere ni ukubika amakuru y'abakinnyi duhereye kuri iyo myaka 12, ku buryo bizajya bitworohera kubara ibijyanye n'indezo mu gihe umukinnyi akoze transfer yiwe agasinya contrat professionnel ye ya mbere. Birumvikana ko ari amategeko ahanini ahesha aproteja, reka mbivuge gutyo, cyangwa se atuma umwana mu by'ukuri atagwa mu mitego myinshi. SG biratugarura kuri case imaze iminsi ivugwa y'umukinnyi Nsanzimfura Kedi, kipe ya APRFC yagaragaje nk'umukinnyi wabo, haza kuzamo Kiyovu waje n'ubundi twaramubonye mu kipe ya Kiyovu Sport saison yabanjirije, tuza kumvamo la jeunesse nayo ivuga ko yamureze, Kiyovu nayo ikavuga ko yamureze. Ku rundi ruhande ugasanga kontra twabonye mu itangazamakuru, wenda ndagenda mbiparafraza, ivuga harimo ikibazo, harimo ibintu bivuga muri ya kontra, ariko munsi hasi hakazamo Nsanzimfura Kedi, umukinnyi munsi ufite imyaka iri munsi ya 18, ubwo uri muri ya kategori y'abaminere, ariko bikavuga ko igihe cyose yaba avuye muri Kiyovu ikipe yamutwara yatanga miliyoni 3 muri iyo kontra nabonye. Ubwo sinshaka kuvuga ibyavuzwe by'amatariki bya gute na gute, reka tugume kwanza kuri iriya forma
ya kontra ubwayo umwana aracyari under age cyangwa se aracyari umuminere birumvikana kuvuga ngo hari miliyoni 3 ikipe yamutangaho yaba imwifuje. Izo miliyoni 3 zisobanurwa gute? Sinzi. Reka ngire icyo mbivugaho. Ndibaza ko bitaba ari byiza gufata case study y'umukinnyi umwe, kuko muri Ferwafa buriya wenda nuko buriya case study idufasha kwagura ibindi bintu. Ndashaka kugira icyo mbivugaho. Muri Ferwafa uburyo dukoramo, uburyo twahisemo gukoramo cyangwa uburyo twumva ibintu byagakwiye gukorwa, nuko buri kintu gisubizwa n'urwego rwacyo cyangwa kigasubizwa no mu gihe nyacyo. Ikibazo cya Kedim byagiye bigarukwaho Kiyovu Sport, hari ikirego yagejeje muri Ferwafa, kuba rero bigomba kubanza kwigwaho hanyuma bikamenyekana nyuma umwanzuro wavuyemo n'icyo uzaba washingiyeho n'urwego ruzaba rwawufashe bijyanye na za nzego navuze zikora mu buryo bw'ubwigenge. Nibaza ko kubivugaho bitaba ari uburyo bwiza, kuko ni ikibazo kigomba kwigwaho kikazagaragara nyuma. Ariko reka mbivuge mu buryo bwa rusange. Uburyo bwa rusange Jules yaramaze kubivugaho, uburyo bwa rusange bw'amakontra aproteja abakinnyi by'umwihariko bakiri bato. Birumvikana, wenda rongera nabigarukeho ngira ngo yaragikomeza, ariko icyo nge mvuga mu buryo bwa rusange nuko abanyamuryango bacu ndetse baranabizi, buri wese ashishikarizwa gukurikiza amabwiriza n'amategeko biba bihari, kuko natwe iyo bije mu buyobozi bwa Ferwafa imyanzuro ifatwa igendera ku mategeko. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko abakinnyi nabo muri rusange, kuko akenshi tuvuga wenda n'abakiri bato, ariko n'abakinnyi muri rusange inama duhora dutanga nuko bareba amasezerano bagiye kugirana n'amakipe, abatoza bakareba amasezerano bagiye kugirana n'amakipe, kubera ko imyanzuro yose ifatwa naho ngaho ishingira. Hanyuma twe rero nk'ubuyobozi bwa Ferwafa izo ngamba zose zigenda zifatwa, ari izo zo kuzana ikoranabuhanga, buriya twavuze DTMS guhererekanya abakinnyi, ariko hari aho bishingiye kuri FIFA Connect, ni systeme yindi iri interconnected na DTMS izadufasha kumenya imyirondoro ya buri mukinnyi. Umuntu wese ukina amarushanwa yateguwe na Ferwafa, uhereye ku mwana w'umuhungu n'umukobwa ukagera ku babigize umwuga, ukajya no ku batarabigize umwuga uzifuza gukina amarushanwa ya Ferwafa, agomba kubanza kubarurwa. Twizeye ko tuzabona ikipe yanyu. Ubwo nawe nuza tuzabanza tukubarure, tunamenye niba hari aho waciye, usibye ko wenda imyaka yawe iby'indezo bitakikureba nk'uko Jules yabivugaga. So ibyo byose, iryo koranabuhanga riza, amategeko agenda anozwa anashingiye ko yari ahari, akavugurwa n'adahari agashyirwaho, nibyo bizadufasha gukemura ibyo bibazo muri rusange. Nunganiye sije wenda nagira ngo mbisobanure neza muri ubwo buryo. Twahereye kuri systeme zizakoreshwa. Hari systeme ya DTMS. DTMS ni idufasha guhererekanya amakuru ya transfer. Registry hifashishwa ikoranabuhanga. Noneho hakaba n'ikindi cya EPP cyangwa se electronic player passport. Iyo ni passport izajya ihabwa umukinnyi. Ni ukuvuga ngo niba wavuye mu ikipe A ukajya mu ikipe B, ubwo ya kipe B ubugiyemo ugomba kugira gute, ugomba kuba ufite registration certificate. Ibyo rero bizaba bidufasha mu kuhuza amakuru n'imyirondoro y'abakinnyi, haba muri FIFA ndako muri Ferwafa, twifashishije iyo ya FIFA Connect, hanyuma na DTMS ubwo ni ya TMS abantu bari basanzwe bamenyereye mu rwego mpuzamahanga. Iriya D rero ya mbere representa domestic, noneho transfer zaba yabaye ari domestic. Ibyo byose ayo makuru yose yakusanyijwe aragenda akaba integrated muri ya FIFA yitwa FIFA ID Connect. Ubwo bivuze ngo umwirondoro tuzaba dufite hano i Kigali mu Rwanda ni nawo izuricu zabo hari muri FIFA, ku buryo cyo umukinnyi aramutse akoze na transfer international nabyo bishobora kugira gute kuborera kubara bya bindi by'indezo navuga, kuko indezo itangwa mu bihe bibiri: igihe umukinnyi yasinye contrat professionnel ye ya mbere mu gihugu, cyangwa se akoze transfer ava mu gihugu kimwe ajya mu kindi. Nkunda gutanga urugero, Jihad buriya yasinye contrat professionnel ye ya mbere ngira ngo ageze muri Etincelle, kiriya gihe indezo ibigomba gutangwa. Ava muri Etincelle ajya muri Rayon, ajya muri APR n'ahandi. Avuye muri APR ajya mu Bubiligi. Bivuze ngo kiriya gihe nawe yakoze transfer international iva mu gihugu kimwe ajya mu kindi, kiriya gihe nabwo indezi bigomba kugira gute gutanga. So hakaba n'ibindi byitwa solidarity contribution. Solidarity contribution ibyo biba igihe umukinnyi avuye mu ikipe imwe ajya mu yindi, ariko igihe yari agifite amasezerano.
iyo warangije amasezerano ntabwo bishoboka kuko icyo bimaze ni ukuvuga ngo ya transfer ya frais de transfer ya mafaranga umukinnyi yaguzwe bavanaho 5% by'amafaranga umukinnyi yaguzwe akagenda asangizwa cyangwa se abadistribuye mu makipe umukinnyi yagize gute yaciyemo. Bivuze ngo solidarity contribution ntishobora kubaho mu gihe umukinnyi yagiye yigurishije kuko iyo umukinnyi yigurishije nta transfer fee nta frais de transfer niwe n'umukinnyi babumvikanye. Frais de transfer ibaho ari ikipe imwe iri kugurana n'indi kipe. So icyo ndimo ndavuga rero niki ubwo ni uburyo na SG yasobanuraga nanjye nasobanuye ariko noneho ni gute tugomba kubihuza mu rwego rw'amategeko yacu. Bigomba guhuzwa n'amategeko kuko hari itegeko tutari dusanzwe dufite rigenga stati y'abakinnyi n'uburyo ki transfer zabo zikorwamo ari byo turimo turakoraho twizera ko dushobora gutangira shampiyona rimaze kurangira kuko rigomba kuba approve muri FIFA consultation process yacu ku ruhande rwacu dusanga aho twabirangije. Icyo nshaka kugarukaho rero byose twabyintegratinzemo uburyo ki kuko rigizwe n'ibice bitanu by'ingenzi nyemerera mbigarukeho harimo stati y'umukinnyi ashobora kuba ari professionnel cyangwa ari amateur. Professionnel natangiye nkubwira umukinnyi professionnel nk'ubu ngubu abakinnyi bose mu cyiciro cya mbere mu Rwanda cy'abagabo cyane cyane ntekereza ko nta mukinnyi ukina adafite contrat kandi bo abenshi usanga ari umupira ari ubatunze. Ugiye mu bindi byiciro barakina n'abafite contrat ariko rimwe na rimwe ugasanga ntabwo bahembwa cyangwa se bagize gute. So umukinnyi rero yaba amateur yaba professionnel bose igihe akoze transfer ava mu kipe ajya muri B bigomba guca muri DTMS. Igihe agiye yanditswe muri ya kipe B agomba kwandikwa muri akagira ya EPP natangiye mbivuga. So yaba professionnel yaba amateur. Impamvu mbivuze nuko mbere byabaga biri TMS buri yakorwaga ku bakinnyi bari professionnel gusa ariko ubu ngubu DTMS ku mukinnyi professionnel ku mukinnyi amateur bose bizajya bica muri iyo nzira. Ibyo rero ikintu nashaka kukubaza hari ibintu mukora mu rwego rwa amavugurura yose ari kuba mu rwego rwa komite executive birumvikana ariko ndagira ngo mbaze abanyamuryango mu rwego rwagutse hanini kenshi unasanga hari amategeko aba ahari ariko atazwi rimwe na rimwe abantu badafata n'umwanya wo gusoma ubwo ndashaka kugaruka ku nteko rusange ya Ferwafa kenshi mukora d'ailleurs ku ngengabihe yanyu mbere yuko shampiyona itangira hagomba kubaho inteko rusange y'abanyamuryango ba Ferwafa. Inteko rusange iba mu kwezi kwa gatanu ariko ndakeka ko d'ailleurs reka ngaruke ku bya byifuzo nababwiye abantu baba banatubwira bifuza ko igihe cyose habayeho impinduka nk'izi ngizi abantu babimenyeshwa ariko wanyemereye mbere yuko wenda ntaguciye mu ijambo isoze ingingo narimo ndavuga kuko yajyaga kuganisha ku kibazo wari wabajije kijyanye n'amakontra y'abakinnyi kuko muri iryo tegeko harimo na chapitre irebana n'amakontra y'abakinnyi uburyo agomba kuba akozweho yewe ndetse tuzashyiraho n'akarusho kuko kuri annexe y'ayo mategeko tuzashyiraho contrat standard no kuvuga ngo ni nk'amasezerano y'icyitegererezo niba sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda. Ni nka format y'amasezerano agomba kubaho hagati y'ikipe y'umupira w'amaguru n'umukinnyi uri professionnel standard contract. Ejo bundi mu nama n'abafatanyabikorwa nibwo banadusabye ko twanakora na standard contract hagati y'umukinnyi n'ikipe zino z'ama academy n'amasantre ubwo ndavuga cyane cyane contrat amateur nabyo tuzabirebaho tubikoreho ku buryo kinibura buri mukinnyi zaba tuvuga ati mubere ko mukorana contrat dore ngizi ingingo zitakwiye kugira gute kuburamo. Ibyo bizadufasha gukumira za litige za mpaka y'amakimbirane aza muri federation. Iyo chapitre rwose irimo kandi n'uwo mugereka uzaba uriho ngira ngo hari icyo bizadufasha byanze bikunze. Ikindi nagira ngo nsorezeho ni ukushishikariza cyane cyane igihugu cyacu kirimo kiratera imbere umupira w'amaguru na siporo ntabwo bisigara abantu bagira ama initiative agenda anyuranye umuntu agashaka gushinga academy agashaka gusinga centre. Turashishikariza abantu wenda tuzakomeza no kugenda tubifatanyamo n'izindi nzego gushinga za academy na sa centre ariko bagakurikiza n'amabwiriza ya ministeri yashyizeho yo gutanga impushya kuko ministeri hari amabwiriza ya academy licensing regulations yashyizeho yo gutanga impushya kuri aya mashuri yigisha umupira w'amaguru ibyo agomba kuba yujuje kugira ngo ahabwe impushya bazihabwa n'urugaga ndavuga federation ikurikirana umukinnyi. Niba ari academy y'umukino w'amagare ni muri Ferwafa, niba ari umukino wo kugoga ni muri federation yo, niba ari umupira w'amaguru ni muri federation. Ni byiza rero ko abantu bose cyane cyane mu mupira w'amaguru niho hari abantu bafite za initiative nabo babashishikarira kuzuza ibi bisabwa muri aya mabwiriza. Twagiye tugirana inama nabo perezida wa federation mwaka ushize yakoranye nabo inama nyinshi
turagira ngo nabo babishishikarire kugira ngo bajye bafungura akademi, bafungure ayo mashuri babanje kuzuza ibisabwa, bagire lisanse, bandikisha abakinnyi babo muri federasiyo, tube tubafite muri database kugira ngo bitazaba ikibazo muri cya gihe cyo gusaba imbizo. Ikintu nashakaga kuvuga, inteko rusange ya Ferwafa, abanyamuryango muri rusange, ndakeka ko perezida wa federasiyo twaravuganye, amaze kunyura hano muri studio za Cafe Sport inshuro nyinshi, bamwe mu banyamuryango nabo baze kunyura hano. Akenshi mu nteko rusange Regis, akenshi abantu bavuga ko kudasobanukirwa amategeko no kutamenyekana, ubwo kudasobanukirwa kw'amategeko kw'abanyamuryango no kutamenyekanisha amategeko ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Ferwafa bituma kenshi abantu bagongana ku bintu rimwe na rimwe bitakagombye kubagonganisha. Iki cyo muri kugitekereza, ubwo urumva iyo itegeko risohotse habaho ikintu bita vulgarisation, kurimenyekanisha n'abantu barimenye, cyane ko tuzi neza ukuntu imiterere y'amaklabu yacu ameze. Sinkeka ko priorite y'amaklabu yacu y'abanyamuryango akenshi ibiri mu kwiga imiterere y'amakontra, imiterere y'amategeko, kugira ngo abantu birinde imitego cyangwa se itari ngombwa cyangwa kugwa mu makosa atakabaye, abantu batakabaye kugwamo. Mufite izihe ngamba uyu munsi kugira ngo iyi liste y'ibintu byose byiza Jira ari kuvuga hano, yaba ku ruhande rwanyu mube muri kuri safe side no ku ruhande rw'abanyamuryango babe kuri safe side, iki kintu mwese mu cyoninge kibi cyane? Ingamba zirasanzwe, ni ukuzibutsa gusa, kuko nk'uko mwarimu bivuze, ntabwo nshaka kwizera ko ari umunyamuryango waba yaravuze ko mu nteko rusange abantu baba badasobanukiwe amategeko. Ibyo sinshaka kubyizera, kuko abanyamuryango bacu basoma amategeko, abanyamuryango bacu bitabira inteko rusange za Ferwafa, ari izisanzwe ari n'izidasanzwe, mu buryo bwubahirije amategeko. Gusa uko mubivuzeho, icyo twavuga ni ukongera kwibutsa ko ibikorwa akenshi tunavuga Ferwafa, buriya Ferwafa iyo dukwiye gutandukanya tukaba ubuyobozi bwa Ferwafa, kuko Ferwafa ni n'abo banyamuryango, ni ensemble y'ibintu byinshi, y'abantu benshi, ariko ubuyobozi bwa Ferwafa icyo dukora ni ugukomeza kwibutsa amategeko yahari, hari na principe zo mu mategeko ko ntawe ukwiye kwirengagiza amategeko yitwaje ko atayazi. Ariko nk'uko nanabivuze, ubu mu nteko rusange za Ferwafa, inteko rusange isanzwe, habanza kuba umwiherero ukaganira ku bintu bitandukanye. Birumvikana rero ko umwanya ubu ngubu uhari uhagije, abantu bakaganira. Amategeko ya Ferwafa yamaze kwemezwa yohererezwa abanyamuryango, amategeko ya Ferwafa yamaze kwemezwa ashyirwa ku mbuga nkoranyambaga, n'ubu ugiye kuri website ya Ferwafa wayasangaho. Birumvikana ko ni ugukomeza kuyaganiraho, kuko haba harimo ibintu byinshi, ariko amategeko yose ahari n'afitiye inyungu umupira w'amaguru mu Rwanda, kandi abanyamuryango bacu barayakurikiza, barayazi, ndetse n'uburyo bwo gukomeza kuyaganiraho, kuyanoza kugira ngo amere neza nabwo burahari. Nunganiye SG kuri icyo kintu, buriya intambwe ya mbere ubwo si ukubazana cyangwa se si ukubamenyesha iby'ayo mategeko, utabanje no kubagira no gukora no gushyiraho uburyo bwo kugira ngo bagire uruhare mu ikorwa ry'ayo mategeko. Kuko nk'ibyo byose ndimo ndavuga, twakoze umwiherero umwaka ushize mu kwezi kwa 9 ujya kurangira, twari kumwe n'inzego zose za federasiyo zihagarariwe, abahagarariye amakipe muri Premier Division, abahagarariye amakipe y'abadamu, y'abagore, amakipe y'abagabo muri cyiciro cya kabiri, abahagarariye ijabo, ndabizi ko ari ryo rihagarariye amasantere muri federasiyo. Ku buryo buri mufatanyabikorwa wese, buri muntu wese urebwa n'ayo mategeko uzanadufasha muri implementation yaryo, yabaye involved mu ikorwa ryayo. Burya rero iyo niyo ntambwe yayo ya mbere, kandi ntekereza ko ni umwihariko nshimira ubuyobozi bwa federasiyo buriho ubu ngubu. Ikindi cya kabiri nk'uko SG yarabivuzeho, ikindi ni uguhozaho. Kenshi na kenshi iyo amategeko amaze kwemezwa n'inzego zibifitiye ububasha aratangazwa, ariko tukanakomeza gushishikariza abantu aho badasobanukiwe. Niyo mpamvu duhari, niyo mpamvu ubunyamabanga bukuru buhari, niyo mpamvu muri sekretariya ndi umukozi ushinzwe iby'amategeko, nagira inama SG, ugize ikibazo ashobora guhamagara akatwitabaza mu bunyamabanga. Niyo mpamvu muri club licensing dusaba ngo n'abafite ubushobozi mwitabaza abanyamategeko. Amenshi amakipe yacu afite stati yo kwa ama association,
bo usanga bitanabagombera kujya kuvuga ngo bagiye gushaka abakonsirita bo hanze. Mu muryango wabo izi kipe zose buryo ubona usanga zifite abanyamategeko b'abanyamuryango, abenshi barabaduhaye muri club licensing. Ni ikintu cyo kubashimira, niyo mpamvu tubavuga ati nyabuneka no mu gihe cyo gukora amakontra, mu gihe cyo gusesa amasezerano n'abakozi, mwitabaza aba bantu, mwirinde ibibazo, mwirinde impaka, mwirinde amakimbirane ashobora kuvuka mu gihe cyo kutubariza amategeko. Ibyo rero ngira ngo aho turimo turagana, umupira w'amaguru ntabwo ari umuntu umwe, ntabwo ikipe y'umupira w'amaguru management ari y'umuntu umwe, ntabwo ari iy'abantu babiri, ni inzego zinyuranye, ni abantu bafite ubumenyi bugere bunyuranye bw'umupira w'amaguru, kuko siporo ifite umwihariko wo kuba ni uruganda, cyane cyane iyo bigeze mu rwego rw'amategeko itusha kuri field zose z'amategeko, yaba public law, yaba private law, mba nagiye muri contract law, mba nagiye mu bijyanye n'amasezerano y'abakozi, simvuze ibijyanye noneho n'ama sponsorship contract akorwa. Ibyo nabyo sinzi kuzajya kuvuga ngo federasiyo zibigufashe, kuko uwagiye nyine muri monde iri professionnel bisaba ko ugomba kuba ufite abantu mu myanya, abantu bakwiye mu myanya yabo ibakwiye ijyanye n'ubumenyi n'ubushobozi bafite. Aho niho turimo turagana, imyumvire tuyiganisha aho ngaho. Ese nanone ibyo ntibitugarura, wenda tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ntibitugarura kuri cya kibazo cya structure, imiterere y'amakipe yacu mu by'ukuri. Amakipe yacu abaho abijyanye n'amategeko. Hari amakipe aba yariyandikishije muri RDB, hakaba n'amakipe aba yariyandikishije muri RGB. Icyo twe nk'ubuyobozi bwa Ferwafa dukora ni ukureba ko mbere na mbere ibyo byangombwa bihari byatanzwe n'inzego z'igihugu zibishinzwe. Icya kabiri ni ugushishikariza abanyamuryango kubahiriza amategeko baba barishyiriyeho, kuko muri ayo mategeko haba harimo n'izo za structures. Kuko ndibuka ejo umbare kuwuca mu ijambo, hari ikipe yigize kugira ikibazo mu minsi yashize, ivuga ko yashinzwe n'uruganda runaka rufite ubuzima gatozi. Higize kuba icyo kibazo mu makipe ya muri deuxième division, bivuga ko uruganda rwayishinze rufite ubuzima gatozi. Ndagira ngo abantu bajye bumva rimwe na rimwe ibisobanuro, kuko umuntu ashaka kumva ngo ikipe yararenganye, uruganda rwayishinze rufite ubuzima gatozi. Mu by'ukuri wakwibuka ukibaza, ese koko mu by'ukuri urwo ruganda rwagiyeho kugira ngo rwahawe ubuzima gatozi nka club ya football, cyangwa ni nk'uruganda rukora ako kazi kose? Nicyo kintu nakubazaga. Mugira ngo mwitondera abo banyamuryango. Ngira ngo aho ngaho ntabwo bisaba ubumenyi buhambaye wenda mu mategeko, uko kubafasha ubwabo. Jire yabivuzeho kumva ko icyari droit mu by'ukuri kitari droit. Jire yabivuzeho, ariko twebwe icyo tuvuga nuko amategeko akwiye kuba akurikizwa, kuko niba wahawe ibyangombwa byo gukora ikintu runaka ukifuza no gushamikiraho umupira, ubwo ugomba kujya gusaba ibyangombwa byo gukora icyo gikorwa cy'umupira, kuko gifite n'umwihariko wacyo utandukanye na cya kindi wari waherewe ibyangombwa bwa mbere. Ni ukwibukiranya gusa n'abanyamuryango bacu, ubundi barabizi, ahubwo ubwo twakwibutsa abandi bifuza kuba abanyamuryango ibyo baba bagomba gukurikiza. Amategeko arahari, natwe turahari, ubuyobozi bwa Ferwafa muri rusange burahari. Ubushize perezida wa federasiyo aranga yaravuze ati imiryango irafunguye, twumva rero nta mpungenge zagakwiye. Ngiye kubaza ikibazo kimwe wenda cyanyuma tusoza, Jules umbabarire, habayeho gusa nkaho badohorera abantu cyangwa se musa nkaho mworoshyaho gato ijyanye na club licensing muri season ishize. Birashoboka ko byazagera igihe abantu bakavuga ngo twakina shampiyona ifite amakipe 8 mu gihe abandi badafite ibyangombwa tugafunga umwuka. Mbere na mbere wenda mu rwego for your information, mu mategeko yacu agenga shampiyona competition avuga ko competition ya Premier Division igomba gukinwa amakipe nibura minimum 10. Ubwo bibaye 8, comité executive yateraneka ikareba uko byagenda, ariko ntabwo ariho twifuza kugira. Turifuza ko amakipe abaho mu buryo ukurikije amategeko, kandi ibisabwa ntabwo ari ibintu bihambaye cyane ku buryo wavuga ngo nibyo byatumye batitabira. Ntabwo ari byo nge nifuza ku giti cyanjye, ntabwo ari byo Ferwafa yifuza. Ariko abantu babagejeje tugeze kuri iyo point. Ariko kubera ko amategeko abereyeho kuzamura standard, kuzamura urwego rw'umupira w'amaguru ukinirwaho, ubwo bigeze kuri iyo point inzego zifitiye ububasha zabifataho umwanzuro. Ariko ntabwo ariho ntekereza ko twifuza kugera kuri uyu mwanya, kandi nzi ko umwaka ushize bitangira amakipe 10 mu makipe 16 yagize Premier Division, amakipe 15 yari yujuje ibisabwa.
imwe gusa n'itari yabyujuje ariko nayo iza kuza kubigaragaza mu bujurire bayiha lisanse. Uyu mwaka rero sintegeza ko abujuje kiriya gihe umwaka ari kizabananira. Nibyo navuze ko for the best. Nibyo navuze ko abanyamuryango bacu bo ari amategeko, ahubwo navuga ko bari bayategereje kugira ngo batangire gusa gushyira ibintu. Abenshi ndaguha experience umwaka ushize mu ntama y'inteko rusange, mu mwiherero wabanjije inteko rusange tariki 3 z'ukwa gatanu, abenshi dukora presentation y'aya mategeko yaratarajyaho, ariko turi kubabwira icyo biziye. Nge nabonye commentaire z'abanyamuryango mu nteko rusange Musanze, bose bavuga ko ari ibintu bije kubafasha, bavuga ko ari ibintu biri positif, kandi ubona ko mu buryo babishyira mu bikorwa ubona ko bitanga umusaruro. Hari umusaruro umwaka ushize, bino bintu byadufashije cyane cyane mu rwego rw'ibibuga. Hari ibibuga bitari bifite ntuza clôture byashyizweho kubera impamvu, hari ibibuga bitari bigize neza byubatswe kubera iyo mpamvu. Njya nkunda gutanga urugero, nuko sinzi niba ko ari iwacu, umuntu uzi stade ya Rusizi mu myaka yashize ubasubirayo ukuntu yahindutse umwaka ushize, amavestiaire uburyo bayakoze, amatoilette, kuko tubasaba no kugira mesure sanitaire ku kibuga. Nge mvuga ko ari umusaruro wa club licensing. Ntabwo turageraho ahashimishije 100%, ariko twarabitangiye. Ni inzira tugomba kujyanamo n'abanyamuryango, tugomba kujyanamo n'abafatanyabikorwa bose, n'abagenerwabikorwa, ubwo mvuga abafana, abanyamuryango b'ayo makipe n'abandi bose, kugira ngo tugere aho twifuza. Reka ducumbikirane ikiganiro cyacu. Ndakeka ko hari byinshi byo kuvuga, ariko nanone wabuze uvuga ku bikorwa remezo. Tunibutsa abantu ko mu by'ukuri umwaka ushize, saison iherutse, yari ifite umwihariko yuko hari amakipe menshi y'uturere umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yahaye amastade, biri mu bintu byazamuye standard z'umupira, ahantu ubona n'abatoza benshi n'abakinnyi benshi bafite amazina akomeye badatinya kujya gukina amakipe yo mu ntara kubera ibibuga byiza. Wenda twizere yuko n'abafatanya n'abandi abikorera nabo bashyiraho akabo kugira ngo turusheho kugira umupira ufite standard zo hejuru kandi nziza, zihesha isura nziza igihugu cyacu. Reka nshimire abatumirwa banjye b'umunsi. Ndakeka ku bijyanye na football by'umwihariko n'iyi ngengabihe tuzagira igihe cyo kubigarukaho, cyane ko ari ingengabihe ishobora guhinduka bitewe n'impamvu z'iki cyorezo cya COVID-19. Nta kintu kiri definitive twavuga ko kidashobora guhinduka. Ubwo rero reka tubitega amaso, ariko twe turifuza kongera kubona umupira ubushyuhe, twawureba kuri televiziyo, twawumva kuri radio, ariko ukaba wakinwe, abantu bakongera bagasubira muri competition, cyane ko hari n'amarushanwa mpuzamahanga igihugu cyacu kigomba kwitabira. Hari CHAN idutegereje umwaka utaha, ubwo fitness, hari amarushanwa ya Champions League, APR FC ndetse na AS Kigali zigomba kujyamo muri Confederation Cup, bakeneye kuba bari fit. Reka rero nshimire umunyamabanga mukuru wa Ferwafa Regis Uwayezu ndetse na Jules Karangwa umunyamategeko wa Ferwafa. Nshimire na Dr Sabin Sanzimana umuyobozi mukuru wa RBC abanye natwe muri kino kiganiro. Nshimira ikipe ngari yariyobowe na Shema Blaise umuyobozi w'ikiganiro, ndetse na Gladen Coffee iba yaduhaye agakafe keza cyane mu kiganiro cyacu. Namwe mwese mwabanye natwe mu kiganiro Cafe Sport. Nge nitwa Edisa Biti, ikiganiro ni Cafe Sport. Naho ubutaha, naho ubundi gahunda za Televiziyo Rwanda zo zirakomeje.